Amahoro y'Imana abane namwe, mwebwe dukomeza kubana umunsi ku munsi. Ndasenga kandi mbasabira kugira ngo ibyo mukora byose mukomeze kubishobozwa kandi mubigereho amahoro. Uyu munsi ku wa kane, aho habaye ibirori byo kwibohora ku nshuro ya 30, abahanzi bafite amazina cyane cyane akomeye mu muziki wo mu Rwanda bari bitabiriye ibirori ku nshuro ya 30. Ni ibirori byitabiriwe n'abahanzi barimo nka The Ben, Marina, Ruti Joel, Mariya Yohana, Butera Knowless, Dr Claude, Senderi International Hit, Clement. Hari harimo abantu benshi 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 bagiye batandukanye b'abasitari. Ikintu gisa nkaho cyari gishimishijemo cyane cyane ni uburyo abasitari bari bambaye. Abenshi wasangaga bambaye imyambaro iri mu mazina cyangwa mu mabara ajya gusa nk'amabara ya gisirikare. Hafi ya benshi niko bari bambaye, cyangwa ugasanga bambaye imyenda ijya gusa n'icyatsi kijya gusa na cya cyatsi cy'imyenda ya gisirikare nyine, kuriya baba bacyambaye. Wabonaga ari ibintu bisa neza, bishimishije, ubona nyine babukereye bari bitabiriye ibirori. Aba bahanzi bari bitabiriye uyu munsi bari babukereye rwose, buri wese yari yakoze ku mwenda ujyanye n'uyu munsi. Marina ni umwe mu bantu bari bambaye neza cyane, neza cyane. Yari yambaye umwenda usanzwe uzwi ku izina rya mukotanyi. Ni umwenda ingabo zahoze zambara, zawambaraga mbere. Uyu mwenda ukaba witwa mukotanyi. Marina yari yambaye neza cyane, yari yambaye ingofero mu ibara rya gisirikare imeze nk'iy'abasirikare, yambaye bote nziza nyine ubona biberanye, yambaye n'iyo myenda. Hano kuri hano muri kubona ukuntu yari yambaye, ndakeka biri kugaragara, uri kubona ko yasaga neza cyane. Ndetse iyi myenda yari yayambaye isa n'inshuti ye bari bambaye imyenda isa, iriya Iva Music, Ivan Muziki, sinzi uko, ariko ubwo ni Ivan Muziki, niko mba mbona yanditse, ariko ubwo mwamwumvishe kwanza, inshuti ya Marina murayizi. Nuko nawe yari yambaye, basaga neza, bari mu bantu bari bambaye neza ubona babukereye. Urumva umwenda bari bambaye ukuntu nawe witwa mukotanyi, ni uko uwo mwenda witwa. Uretse Marina, The Ben nawe na Senderi na Ruti Joel nabo bari bakoze ku myenda iri mu mabara y'icyatsi cyane cyane kijya gusa n'imyenda ya gisirikare. Urumva bari babukereye, babukereye, bari bazi ikintu cyane cyane bari bagiyemo. Mu gihe DJ Brian we yari umwe mu bari bayoboye ibirori by'imyidagaduro, ari kumwe na MC Lion Imanzi hamwe n'undi mu DJ, uriya mu DJ w'umukobwa. So urebye muri rusange, abahanzi babanye bagaragaye muri iki gikorwa kandi bari babyitabiriye, basa naho nabo badushyize muri mood uyu munsi. Tubona babwira ati cyane bakoze kuhaba, ni ikimenyetso cy'uko bakunda igihugu cyacu, baba bari kumwe natwe umunsi ku munsi, ni abarwanashyaka. Mwakoze kuhaba, mwanareba ibindi nyine, cyane cyane nk'uko bari bambaye, wabonaga ko bisa neza. Noneho sinzi wenda nk'abantu batabibonye akarasisi, mujye murabibona, muraza kubibona kuko byiriwe biri gucaracana ahantu, bicicikana ahantu henshi. Byari byiza cyane, byari byiza cyane, bihita bikwereka ati mu Rwanda wow, nyine tuba tunasa neza, byarata tuba tunasa neza. Gusa n'aba bahanzi bakoze kudukorera umunsi mu myenda urumva y'amabara agiye atandukanye, kandi bari mu bantu rubanda nyamwinshi tureberaho. Mwakoze kuza mwambaye neza. Ni ikimenyetso cyiza, ni ikimenyetso cyiza. Natwe ubwo butaha dushobora kuzasanga twambaye kimwe nabo. Mwakoze kubana natwe. Tubibutse ko mushobora gukanda subscribe cyangwa mukaduha igitekerezo ku biganiro bindi twajya dukora, inama n'aho twahindura kugira ngo dukomeze kubaha ibintu bibakwiye kandi binogeye ijisho. Ntabwo dushaka kujya tubaha ibintu bigiye. uko bimeze, bitanze uko bibonye, uko bijugunyanze. Turashaka muduhe ibyo mushaka, ibike ari byo tubaha. Mwakoze kubana natwe. Subscribe ntimuyibagirwe. Ciao ciao.